Imwe muri gahunda za leta zigamije guteza imbere uburezi nuko abanyeshuri kuva mu mashuri abanza kugera mu yisumbuye abanyeshuri bahafatira ifunguro ku manwa. Leta itanga uruhare rwayo kuri buri munyeshuri ariko n'ababyeyi bakagira icyo bishyura. Abayobozi b'ibigo by'amashuri ariko bavuga ko muri iki gihe ibiciro ku biribwa byazamutse aya mafaranga leta igenera umunyeshuri arushaho kuba make kuko ahita akurwaho umusoro. Ikindi kibazo abatsindira amasoko yo kugura ibiribwa bagenda barushaho guhenda. Ubu ngubu kugira ngo abana babone ibyo kurya hatangwa amasoko, kandi amasoko ya leta abantu bayapiganira bagashyira ku biciro bitandukanye bitewe n'uko nabo bakeneye inyungu. Aho ushobora gusanga nk'igiciro cy'ibishyimbo kiri ku 2000 uyu munsi aho mu isoko, kandi uyu munsi ku isoko ushobora kukibona nko ku 1500. Ubwo rero iyo yongera riba ryiyongeyeho rituma ya mafaranga nk'uko yatanzwe atabasha gukora neza kubera icyo kibazo cy'umusoro. Amafaranga agenerwa umwana ni amafaranga muri primaire ni 135, hanyuma muri secondaire ni 56, ariko umwana akajya yongera akaba nka 200 ku munsi. Ikibazo rusanga iyo ugiye guhaha niba habashe nka kawunga ahagomba gukatwa umusoro 21%. Wa musoro n'amafaranga menshi ugereranyije n'amafaranga umwana nuvuga ngo niba ari amafaranga 200 ubwo already 21 ku mafaranga 121 avaho ubwo basiga amafaranga 79, bivuze ngo 79 ntabwo yahera umwana kare gukoresha 100. Amafaranga arengaho aba menshi. Ibiciro byarazamutse nk'uko twese tubizi. Iki ni ikibazo umwe mu bayobozi b'ibigo by'amashuri mushinze Imana Emmanuel wo mu karere ka Kayonza yanabajije Minisitiri w'Intebe Dr. Edouard Ngirente ubwo hizihizwaga umunsi w'umwarimu. Usanga kawunga yarazamutse, umuceri ugeze ku 40,000, kandi wajya kubigura ayo mafaranga 130 umwana agenerwa, ndavuga wa primary section, agakurwaho imisoro ugasanga havuyeho 21%, ugasanga umwana ntabwo abonye rya funguro yagenewe uko bikwiriye. Tukavuga ngo nta kuntu inzego zakorana imisoro ikajya ivanwa kuri rya funguro. Minisitiri w'Intebe Dr. Edouard Ngirente avuga ko iki kibazo cy'amafaranga leta igenera umunyeshuri ngo afatire ifunguro ku ishuri agakurwaho umusoro kigiye kuganirwaho. Intego ya school feeding ni ukugira ngo abana barye neza kandi bahage, ntabwo rero twatuma nanone amafaranga twatanze yaba adahagije ngo tubyemere. Ndagira ngo rwose icyo kibazo kizabonerwa umuti. Ikindi nongera ni uko muzi ko na leta yemeye ko n'abayobozi b'ibigo mushobora guhaha hafi y'aho mukorera, mbere uko byemeze kuba kujya kuzana ibiryo byose i Kigali umwemere no guhaha hafi y'amashuri yanyu. Ariko n'ibindi byose bizatuma school feeding igenda neza kurushaho nka leta tuzabikora, kandi tuzabisubiza mu gihe kitarenze iki gihembwe cya mbere cy'amashuri. Minisitiri w'Intebe Dr. Edouard Ngirente yongeye kwihanangiza abayobozi b'ibigo by'amashuri batubahiriza amabwiriza ya Minisiteri y'Uburezi ku mafaranga y'ishuri yagenwe ku bigo byose. Jean Paul Turatsinze, i Kigali.